ko ari buze kuvuga tugerageze duhina amagambo tuvuga amagambo makeya ariko kandi twirinde n'amarangamutima kubera ko ibi n'ibijya bakuru bavuze ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda. Intwari yacu ntituzayibagirwa kandi tuzakomeza tuyizirikane aho turi twese, ariko mu magambo turi buze gukoresha ndagira ngo tuze guhina kandi turasa ku ntego. Reka twakire uza kutugezaho amateka mu buryo buhinye. Munezero Willy yigire hafi kugira ngo aze kutugezaho amateka, kandi twese dukomeze duturize aho twicaye dukomeza kuzirikana intwari yacu Metere Bukuru Ntwari. Arakoze umuyobozi wa gahunda kuduha uyu mwanya kugira ngo tugire icyo tuvuga kuri nyakwigendera Metere Bukuru Ntwari Wayne. Kuri tubanje gutanga pole ku muryango nyakwigendera yavukagamo, umuryango w'abatwari ndetse n'umuryango mugari w'abanyamurenge ndetse n'abakongomani muri rusange, kuko Gakungu yabivuze, ntabwo Metere Bukuru yavugiraga abanyamurenge gusa nk'uko abantu bamwe babitekereza, kuko yamaganaga ubwicanyi aho bwakorerwaga hose muri Kongo. Ariko mbere yo kuvuga ndabaza nshimire abayobozi bacu ba Mutualité hamwe n'umuryango wa Ntwari kuba bateguye kino kintu neza. Mu by'ukuri ku giti cyanje ndabashimiye cyane kuko ndabona ibintu babikoze neza. Umuntu nka Bukuru Ntwari ni umuntu w'abanyamurenge yarenze umuryango we, ni byiza ko tumwunamira gutya ndetse bizakomeze n'abandi bantu bagize umumaro baba ari ingenzi mu bwoko bwacu, tuzajya tubizirikana tubahe aka gaciro. Nk'uko umuyobozi wa gahunda yarambwiye, nta mwanya uhari wo kuvuga amateka y'umuntu, mwabyumvise bayavuze mu ncamake kandi tuba dusiganwa n'umwanya, ariko nashatse kugira ibintu bike mvuga kuri Metere Bukuru Ntwari Wayne, ibintu bimwe wenda batavuze hariya mu mwirondoro. Metere Bukuru njyewe namumenye ngo mu 2003 igihe yakoraga mu kinyamakuru cy'Umuseso, abantu benshi bari hari hakurya barabizi. Icyo gihe twamenyanye bisanzwe cyane ko yari umuntu mukuru tutanangana ku buryo wenda dusharinga ibintu byinshi, ariko uko bamuvuze niko yarameze. Ni umuntu wagiraga ibyishimo kandi wahaga agaciro umuntu wari wese, atitaye kuri yaje yiwe, uko umuntu yabaga angana kose yagutegaga amatwi mukaganira atagusuzuguye. Twaje guhurira aho yigiye kuri kaminuza ya Nyiraki, yaje nyuma yacu tugiye kurangiza. Yize kaminuza ari mukuru, mwabyumvise igihe yavukiye yari afite imyaka myinshi, ariko yabanje kuja mu bindi bintu by'ubuzima busanzwe, yahita komeza kaminuza aza kuyizaho nyuma. Ari umuntu mukuru, turabana twari mu myaka ya nyuma arimo atangira za Nyiraki, ariko yari umuntu wakundaga abanyamurenge cyane.
mu by'ukuri hari ikintu yavuze muri iyi minsi ya nyuma avuga ngo abantu benshi barabizi mwabanaga ku mbuga mu maudio yaravugaga ngo usibye ijuru nta kindi kintu kimurutira umunyamurenge. Mu by'ukuri bukuru yakundaga abanyamurenge kandi akavyerekana. Icyo gihe twarasabanye bisanzwe ariko twaje kumenyana cyane tutakibana. Naraje hano guhera mu mwaka wa 2016 hari agatabo nanditse noneho aza kukabona, amaze kukabona ashaka nimero zanje ntazo yari afite, aranyandikira muri 2016 cyangwa 2016 anshimira cyane cyane. N'umuntu wagushimiraga ukaza wumva yakabije, yaranshimiye cyane ariko arambwira ngo ikintu cyamufashije cyane ngo ibintu by'ama evenema. Nari nagerageje gukora liste z'abantu bagiye, abasirikare cyagiye baguye mu ntara zitandukanye, abitindaho cyane. Nuko tuba turamenyanye, yaje gufungura imbuga, murabizi imbuga nyinshi tugenda tuzibanaho, ariko ahita ashiraho gahunda, arambwira ati nimwemerere, agira umugambi wo kuzandika igitabo ku bwicanyi bw'abasirikare no kumenyekanisha ubutware bwabo. None ndakwinginze nyamuneka, nabonye uza amateka y'abasirikare, none nifuje ko tuzafatikanya kwandika icyo gitabo. Ndamubwira ngo nta kibazo, igihe nigikunda nubona ko ari ngombwa tubitangira uzambwira. Turatura nihuse, intambara zirabi wacu nguko mubizi. Twakomeje kuvugana, yari yaragiye muri Kongo ngira ngo mu mwaka wa 2018 yaje kudufasha cyane, aranyandikira arambwira ati sasa dutangire gahunda yo gukolekta amadone cyangwa se ibintu byagiye byangirika. Uko rero dufashije kwandika amazina y'abantu bose baguye mu ntambara yo mu Matanganika no kuri Babengwa, murabizi ngira ngo hari sikibuka imyaka neza ariko ni nko muri 2018 ija kurangira bishyira 2019 ngira ngo aragerageza arandika, ngira ngo bari abantu 22 yarandikaga kanyohereza, haba hari uwo nongeramo naje nkamwongeramo, atangira no kwandika amarticle menshi. Murabizi mu by'ukuri Gakungu yabivuze neza, nubwo bukuru ko turamuvuga cyane, hari ikintu yarushaga abandi bantu benshi. Tugira abantu bize bazi kwandika ibifaransa n'ibyongereza ahase, hari abantu benshi bazi kwandika ariko muza murinda kubabwira nyamuneka mwashize mwakoze nk'ishyirahamwe ryo kwandika hejuru y'ibi bintu. Metere Bukuru wese ko yarameze, yakoraga wenyine, agakora yamara akabiparataje n'abandi wenda ashaka ko bamukosora cyangwa ibyo bongeramo, ariko kera iwe yabikoze. Ni umuntu wari waritangiye abanyamurenge mu by'ukuri, sinzi amagambo twokoresha, kandi ikiza kibabaza abantu baza bamenya agaciro k'ikintu ari uko bagitakaje. Cyo kintu kiza kimbabaza cyane mu by'ukuri. Metere Bukuru Ntwari akihari yandika, simbamye ko ari n'ubufasha abantu bamuhaga. Wagiraho ugasanga evenema yose ibaye niwe muntu wa mbere wandikaga article, ukayibona yatangiye kunyanyagira ku mbuga nyinshi. Twabuze umuntu ukomeye bene data no kwihangana, ariko turamuzirikana. Bukuru yaguye ku rugamba rwo kwirwana kimwe n'abandi benshi. Intwari ntabwo izipfurwa ikirago, intwari igomba kugwa ku rugamba, nico kiranga intwari nyinshi. Bukuru rero yaradufashije kuva icyo gihe, yahise ambwira ngo dutangire gahunda yo kugerageza kwegeranya ibintu byose byagiye byangirikira iriya.
muri buriya bwicanyi cyangwa se jenoside, ndetse n'izina rya jenoside niwe warizanye. Twigeze kurijaho impaka mbaye mubwira se iyi jenoside ubundi dukabije cyane, ndiyo bibaye ubwicanyi busanzwe bugenda tukazaba tureba. Arankonveka dore ko yareze n'amategeko, ndabyemera tuja muri uwo murongo uko ari jenoside ikorerwa abanyamurenge. Yari impirimbanyi mu by'ukuri y'uburenganzira bwa muntu kandi akanga akarengane, mwarabibonye, kandi akabikora atitangira atareba riski irimo. Hari abantu benshi nabo bashobora kuba babikora ariko bagira ubwoba bwinshi cyane, iyo anakoze akantu agakora yishe. Ariko Maître Bukuru kubera kababaro intambara yari yaramuteye cyangwa buno bwicanyi yari yaravuye inyuma. Twese twahoraga tubivuga, tukavuga tese buriya Bukuru kweri iriya si riski ikomeye cyane. Mwarabibonaga yabivugaga atajya umunwa, rimwe na rimwe akaja no ku bitangazamakuru bya hariya mu Rwanda, murabizi. Ikindi kintu mwibukiraho uzi kuri biriya ibintu by'intambara ya Murere, yigeze kumbwira arambwira ngo intambara ya Murere niyo yamwiciye se, byatumye yitanga cyane kumenya niyo ntambara, nubwo n'izindi yari azizi, ariko niyo yagerageje kumenya amakuru yayo. Kuriya Gakungu yabivuze, azamamenya ngo Murere yatangiye ku itariki izi n'izi hari kuwa kangahe mu mwaka w'1964. Imyaka ya kera ataranabaho, ariko akayihiga akamenya itariki. Ibyo bintu dutakaje umuntu ukomeye cyane, tutazabona n'undi umutsimbura. Mu by'ukuri abantu bagira umuco wo kuvuga abantu iyo bamaze gutabaruka bakabagira beza cyane kuruta uko bari bameze, ariko Maître Bukuru ntwari wese ko yari ameze. Yewe ndakintu twari dufana mu buryo bwo mu maraso, ariko yari inshuti yanje kubera ibintu twari twarahuriyeyo, kandi ubwo bushuti niwe wabutangije. Umuntu wa felicitaga iyo wakoraga nk'akantu. Hari abandi bantu bagira umuco wo gukritika, kuzashaka uburyo iwacu hazubakwa hazasite memoriale n'inkinzibutso, tugashiramo ngo amazina y'abantu bose b'intwari. Ni bene ibyo bintu nibyo yabagamo, gutekereza za biblioteke zigomba kuba iwacu, n'ibintu biranga amateka y'iwacu, no kugenda yita amazina y'ahantu. Murabizi nk'ikibuga cy'indege cyo Minembwe yari yapropoje ngo kuzitwe bazacitirire Honorable Gisaro, n'ibyo ahandi akagenda avuga bari abantu bacu dufite tuzi batabarutse bari intwari. Nubwo buzima rero yari yaritanze. Numvise ubuhamya bwa madamu we avuga ko ngira ngo ibintu byo mu rugo yabikoreraga bukeya, ariko bitavuze ngo ntabwo ngo yari responsable, ariko yari ritangiye bino bintu. Mu by'ukuri turabizi twese Bukuru yari yaritanze. Rero ndangiza ngatanga ino recommandation. Mu by'ukuri turabakristo tuza tuba abanyakuri, tureke kuvugisha akanwa gusa. Hari urubuga rumwe nabonye barimo bitanga ngo bazigishe abana ba Bukuru byibuze umwaka umwe. Urubuga rwitwa Tera Imbere, abantu benshi hano barurimo. Icyo ni ikintu cyiza, uko niko kuzirikana umuntu. Nayo ibya hano tuze tuvuga amagambo, bazana isoda tumwe twigendere birangire, ibindi bihagije. Nimba duha agaciro icyo Bukuru yazize n'ibyo yadukoreye, tugomba kugira reconnaissance, ikintu gitoya cyo kumurekonesa, nko gufata abana biwe tukabishura imba ari imyaka 2 cyangwa uko tuzashobozwa, bitari ukuvuga gusa. Rero ndangije nje kurangiza, reka njukuri naje mvugira ijambo. Bukuru yaguye ku rugamba kimwe n'abamare muri Kola n'abandi. Ndetse urugamba yarariho nibwo rukomeye cyane.
abantu bazi wenda ngo kurasana nibyo bikomeye, ariko amagambo niyo azarangiza intambara, niyo azavuga irya nyuma, kandi niyo akomeye cyane. Intambara yego iravuga nayo, ariko kubwira abantu bari kure iriya mu mabiro batageze kuri tele, kubabwira no kwandika, kandi yarabikoze. Ndatekereza ko inyandiko za bukuru zageze no muri Nations Unies, nta bantu atandikiye, nubwo batamushubije, nubwo nta reaction barakora, ariko turabizi ko biciye muri bukuru n'abandi bazi byabaye, nubwo babyirengagiza, bazi birimo bitubaho. Rero bukuru reka turekera aha, tumwifurije iruhuko ridashira, kandi turizera ko amaraso yiwe ari ifumbire azatugeza ku bintu bikomeye. Mukomeze mwihangana. Arakoze Metero Munezero ku ncamake ndetse irimo n'ubuhamya bw'ibyo ahamya, kandi ndabizi ko nawe hari ibyo akora bijyanye n'ubwanditsi birimo amateka. Arakoze cyane, turamushimira. Nanone reka twakire Sibomana Charles uhagarariye abo bakoranye, ndetse n'umwanditse ko arimo ngo n'abaturanyi, ariko ubwo aravuga wenyine ahagarariye abo bakoranye. Arakoze umuhesha amagambo. By'ukuri ntibyoroshye kuvuga kuri uyu munsi bukuru kumwe twakoranye. Ndashimira bwa mbere komisiyo yatekereje ko ushobora gufata ijambo, ni benshi bari bakeneye kuvuga uyu munsi. Bukuru Ntwari namumenye muri 1996 Rwamagana, duhuye ndamwibwira, aranyibwira. Nari umwarimu kuri secondaire yitwa Saint Aloys Rwamagana, turaganira aho twari duhuriye. Arambwira atari ko uzaje kwiga kaminuza. Ubwo yarimo ambwira kandi we tarimo yiga, ariko arambwira atari ko ubuzima no kwiga, uzaje kwiga kaminuza. Kandi ndabizi so nganire yari umuntu uzi indimi, ndabizi ko nawe uzizi cyane, uzaje kwiga kandi bishobotse uzi igitangazamakuru. Niwe wangiriye inama. Koko muri uwo mwaka nagiye kwiga, njya kwiga i Butare, niga ibijyanye n'itangazamakuru n'itumanaho. Twari kumwe na ba Jacques biga ibindi. Icyo gihe nitwe ba mbere barimo biga itangazamakuru mu Rwanda. Hari haba ikigo cyitwa Orinfor, cyari gisobanura ngo ni ikigo cy'amatangazo ya leta, nta tangazamakuru ryari ririho. Kandi burya mu bintu biza bifasha igihugu gutera imbere n'itangazamakuru, kuko ririgisha kandi rigasobanura, rigafasha guhindura imyumvire. Twabaye promotion ya mbere y'itangazamakuru, ariko mu gihugu hari amakora Radio Rwanda, hakora na televiziyo Rwanda, zari zonyine gusa. Ubu ngubu nsigaye mu itangazamakuru ryarabaye, mu wese sigaye yigira n'umunyamakuru, ariko icyo gihe muri 1996 nuko byari bimeze. Habaye icyo gihe we yahise atangira no gukora itangazamakuru ryandika. Byari igihe nyuma y'intambara, ibihe bikomeye, no kuja gusa mu bintu by'itangazamakuru kwari gusa no kwiyahura, kuko iyo uje mu itangazamakuru uvuga ibitagenda, uvuga ibyo leta ikora, unenga leta, ukavuga ibitajyanye n'umurongo wayo. Rero icyo gihe kuri yarabikora. Tuvuye kwiga mu mwaka wa 2000, twari dufite ubumenyi ariko tudafite experience. Nje nabonye akazi kuri televiziyo Rwanda, ndi umunyamakuru, urumva nari mu murongo wa leta, nta kibazo nari ifite, kandi twahembwaga neza. Ariko abantu bakoraga itangazamakuru rindi twakwita
haryo ryari rihagarariye parti d'opposition n'abantu bandikaga ibinyamakuru no kuvuga presse écrite ukuri yari abirimo yakoze mu kinyamakuru ukuri yakoze mu kinyamakuru Museso benshi hano ni bakuru babaye hare muri cya gihugu umuntu wakoreraga ikinyamakuru Museso mwari mu kwiyahura ariko bukuru muri icyo gihe narangije namugete ko ubu twega turi mu nda y'ingoma hariya twibereye mu nda y'ingoma turi muri leta televiziyo y'u Rwanda tagutegura ibiganiro bya radio bijanye n'umurongo wa guverinoma ariko se kabonero nako nundi yitwaga McDowell nawe ibintu mwandika ntibyoroshe murumva namwe hari byinshi nyuma y'ukivuye mu ntambara hari byinshi biba bikorwa bitari byo bitubahiriza amategeko natwe twarabibonaga nk'abanyamakuru ariko twe twavugaga kuko twari mu murongo wa leta ariko bukuru akabyandika akabivuga nyuma turaganira twahuye mu 2000 nibwo twaganiriye neza icyo gihe 2001 ndagira ngo duhura twahuriye hanze yambwiye ijambo ntazibagirwa arambwira ngo hari ikintu cyitwa mariage de couleur abagore ba iki gihe bisigaye mubyita mu kujyanisha buriya ngo ugomba kwambara gutya iyo wambaye iri bara ngo jana niri ikajana sakame kandi iyo umuntu yambaye umugabo yambara gutya kikajana gutya mariage de couleur muza muyizirikana ndiko ndareba bambaye amasogisi nyine hano bukuru rero mbarire nkomeze gatoya bukuru yari umugabo ureba kure uwo munsi yambwiye ibintu ntazibagirwa arambwira ariko siboma kubiza itangazamakuru kwitangazamakuru ribereyeho kwigisha ribereyeho gutanga ubumenyi ribereyeho guteza imbere abaturage niki twakora imurenge utekereze muri 2000 urakora kuri televiziyo y'u Rwanda ufite ubumenyi wawe umuyobozi uratekereza ikiwacu dukora projet ya radio Minembe niyo twayikoreye hagiye Rwanda rwa Ecole Belge turayandika turayitegura tuyohereza abayobozi bacu bamwe bari muri RCD turababwira ati mudufashe dufungure radio Minembe umuntu warebaga kure cyane ikindi yambwiye ati reka dukore na projet y'amafilme documentaire zizagenda zigaragaza imibereho y'abanyamurenge ibijanye n'ubukungu ibijanye n'umuco ibi bintu biratakara aba bana tubyara nejo bundi aho tuzaba tudafite izindangagaciro none nidukora amafilme documentaire azabikwa kandi mwibuke muri icyo gihe nta social media zabagaho ibi musigaye mufite za YouTube mufite aho muzibika WhatsApp na video mwibuke ko twari dufite radio na televiziyo nayo televiziyo yakoraga saa 12 kugeza saa 4 gusa radio niyo yakoraga ariko yirirwaga ari amatangazo bagazapseka bari abanyagihugu mu Rwanda natwe twari turibo bakavuga ngo gusabye murenge mwabaye gute umuntu examen yandika itangazo ngo ndamenyesha rwakuranwa ngo zangurishize inka ikibamba bigake kuri radio Rwanda bakirwa duseka ngo twatwirwa tutagurisha amatangazo yo gucuruza yo kugurisha inka ariko nibo butunzi twari dufite nako twavugiye yari radio yirwa ivuga amatangazo bukira ariko bukuru we yatekereza ko twakora radio ishobora kwigisha abaturage baturanye icyo kintu twaragikoze cyakora twabonye financement nta bantu batwumvaga niyo filme documentaire twayikoze n'undi mugabo witwa Diouf ni mwene wabo hafi nukuri twagiye n'Igoma kureba abayobozi bamwe bari bafite ubushobozi icyo gihe ntababyumvaga nanishimwe kuko ngubu hari abana nabonye ko muza munyegera abasha bari muza mukuriza YouTube mukora ibintu bimwe bikambabaza kubera ngo ngende umuhanga muri byo mutwegera mukora ibintu bimwe bisitse ubwoko kandi bitari ngombwa hari ibindi mukora shima rwose bigaragaza umuco wacu bigaragaza imyitwarire yacu ikindi bukuru namubonyeho nukuri babivuze yari umuntu wicisha bugufi kandi utireba yabivuga bo mu nzu mwabo mwagira twebwe zende turi ko ku ruhande nubwo twese turabahashunga ariko bukuru yacaga bugufi muri uko kwandika inkuru hari gihe yazaga akampamagara ati ndabizi kubifitemo ubumenyi ngwino ndebe
narebaga iki yabaga yabyanditse neza udashobora no kubona n'ikosora ariko akemera kwicisha bugufi andusha n'ubumenyi niko navuga ariko akavuga ati ndebera dukore kugira ngo nkore ibintu byiza rimwe nkamufasha ubundi ngasanga birakoze neza kurusha ndetse uko nobikora uguca bugufi kugira ngo agishe inama yaranyigishije cyane ikindi nabonyeho ni ukutareba inyungu ze bwite mu 2003 yabonye umuntu w'umunyamerika afite ubwenegihugu bw'Amerika ariko si umwirabura aza ashaka correspondent wa Voice of America ushobora gukora icyo twita pigiste akora inkuru akazihemberwa izo yakoze abwira ngo yirebe arampamagara turahura ahantu kuri Hotel de Diplomate turicara nawe aravuga ati abwira uwo mugabo ati dore umuntu nakuzaniye w'umunyamakuru kandi hari harimo inyungu hari harimo amafaranga atari n'amaki dore umuntu nakuzaniye abikore kutireba akareba abandi si buri muntu wo guhamagarira kuguha akazi kaguha inyungu kandi nawe yagakora sinzi mba twumvikanye aho ngaho arampamagara ati ndamubwira ati oya mbwira uwo mugabo ati oya uyu mugabo karanga kubwira uyu mugabo akora neza ndetse yabikora neza kurusha uko njye nabikora nushe inka kuri ubu naguhaye ari inkuru nasomye ya Dawudi atuma intwari ngo zije kumuvomera kwiriba ajye kwirema gakumbu y'amazi i Yerusalemu bayamuzanye yumva atayanywa aravuga ngo rikanyami yabyarira imbere y'Uwiteka naje nusha ko kazi ntagakora ahubwo bukura ari bwakwiriye ni koko byagenze uwo mugabo aramubwira ati ese bukuru ntwabikora wakoze formation itangazamakuru wabikora bukuru icyo kincara ntangaje nukuri navuga byinshi ariko bukuru yari umuntu ureba kuri kandi akunda ubwoko 2017 intambara itangiye hari byinshi twakoranye ariko nagira aho nkamubwira inama atari ko bukuru ahantu uri n'ibintu uvuga n'ukuntu ukora hari ibintu nagize mubwira atari ko bukuru tuzi umenya kugenda ku magi utayamena kugenda ku magi ukamenya kuyagenda ariko ntuyamena agaseka cyane akambwira ngo ariko nguru wa mbere guteke uravuga ngo tuzatumenya kugenda ku magi utayamena ngo nsanze ari wowe munyarwanda wa mbere ariko ibyo nabikoraga kubera ko numvaga binteye n'ubwoba ko bukuru yari yatinya koko yiwe yagezeho arayamena avuga Red Tabara arayivuga cyane kandi nifata aho ngaho ikindi bukuru namubonanye yari bibliothèque babivuze nigeze kuzamwita La Fontaine abazi fables à La Fontaine, les corbeaux, les renards zazinsosi twageze twatumwita La Fontaine kubera iki ibi bintu bitaraza zo kubika amakuru kuri Google Photo kubika kuri YouTube WhatsApp we yabibikaga mu isakoshi yagendana gisakoshi abamuzi mu mugi nkazana twarusho tumwita La Fontaine nukuri yari bibliothèque yari inzu y'ibitabo reka ndeke kuvuga menshi ndamushimiye ku bwitangira yakoze ndamushimiye ku rugero yaduhaye ikivi yasize tuzagisoza murakoze ngira amahoro arakoze Sibomana kubyo abashije kutugezaho biri mu buhamya bukomeye cyane utari uburyo bwo gushakisha kubera ko umuntu batagihari Imana nawe guha umugisha kubyo ubashije kutugezaho hanyuma reka twakire famille Ntwayingabo tambuka ntabwo turagera igihe cyo guhagurutsa imiryango kugira ngo wenda bitaza kugorana tambuke ko gahunda ihari hano niko imeze ubwo hari igihe abantu baza guhaguruka igihe cy'umukuru w'umuryango kandi mu by'ukuri ari babwiye ngo tuvuge makeya ariko y'ingenzi cyane udasubira mu byo abandi bavuze kubera ko ibyo twamaze kubyumva ibyo biradufasha mu kwihuta turabasuhuje mwese nasabaga mbere yuko nagira icyo navuga
yuko abaririmbyi bari hafi baturirimbira Ivensi ivuga ngo hirya ya bya bijigo yaharangije ubugingo. Rero abaririmbyi bari hafi bakwigira hino bakaturirimbira iyo Ivensi yonyine. Hirya ya bya bijigo by'intare bayumvishije iyo nashatse kuvuga bayizi babidukorera. Ngira ngo nubwo ntayisobanura icyo nashatse kuvuga mwacumvishije. Umubyeyi wacu hirya yo kuvugira umunyamurenge, hirya yo kwitangira umunyamurenge, iwe yahaboneye ubugingo. Dutanze mpore ku bwoko bw'abanyamurenge, mwihangane. Uzi agaciro ka bukuru, mumbabarire kumuvuga mu izina n'umubyeyi, ariko umunyamurenge wari uzi agaciro kiwe, yihangane. Ntanze mpore ku muryango wewe wa bugufi, hariho twebwe n'abandi. Mwihangane n'ibisanzwe. Ntanze mpore ku muryango w'abahavu, ntanze mpore ku muryango w'abatwari, ntanze mpore ku muryango w'abasekwe aho yarashatse, twihangane. Ntanze mpore kuri ba nyirarume, ntanze mpore ku muryango w'umunyamurenge wese, twihangane. Kandi tugire ibyizero, tugire ibyiringiro yuko tuzabona abandi bari kawe bazakora kawe, nubwo batokora ibingana n'ibyo, batokwitanga kuko yitanze. Hari abitanga bizigama, ariko we yitanze atizigama.
yakoreye kure y'umwanzi abona bidahagije, agera kuza aravuga ati reka ngende nzamwegere. Yari umusirikare, ntiyari ofisiye, ntiyari kaporari, yapfuye nk'umusirikare uri muri advance bata. Nuko niko yapfuye, tuzahora tumwibuka. Mzee ndamuvuga nk'umubyeyi, yari umubyeyi wagiraga imbabazi nyinshi, wakundaga abana bose, uhereye kuri barumuna be, nta muntu atitaga amazina yo gushekerera. Ari abo turi kumwe hano barabizi, ibyo mvuga ntabwo ari byo mpimba. Bose yagiraga amazina yabitaga kubashekera kubera urukundo n'imbabazi. Byagera kuri twebwe abana biwe, donc abamwita papa, oncle, byari bicika. Ntawagiraga izina ryiwe. Ejo bundi niho numvishije mama kuba avuga ko yarinze kuja guhinduza amazina y'abana. Donc yari afite abana 8 ariko basanze afite abana 12 kubera amazina agenda bita. Agasanga umwana umwe yamwise amazina nk'atatu, ya mazina atatu akabamo abantu batatu. Ora ari umuntu umwe wenda yise amazina yose. Izo zari cerekana imbabazi yagiraga. Aho ndamuvuze nk'umubyeyi. Inshingano z'ubuzeye yarazikoze pe. Yarazikoze, niyo mpamvu turiho. Iyo atabikora ntituba turiho. Murashaka ikindi kimenyetso? Ikimenyetso ni jewe yuko mpari nuko yabikoze. Iby'ubuzeye nitwe tubizi kubarusha, nta n'impamvu yo kubibabwira. Twe turabizi nk'abana biwe. Reka tubabwire ibyo batari muzi ahubwo. Sibyo byiza? Umubyeyi wacu yari intwari, kuko nawe babwiye yaguye ku rugamba, yitanze atizigama. Yagiraga ubwoba bw'umubiri, ariko ntiyagize ubwoba bwo kwitangira ubwoko, ntiyagize ubwoba bwo gutinya, bwo kuvugira ubwoko. Iyi niyo mpamvu tumwita ko yapfuye nk'intwari. Binagoye muri kino gihe kuzabona abagabo nk'abariya, simuvuze kubera ko ari data, oya muvuze ku bijanye n'ibyo yakoze. Biragoye muri kino gihe kuzabona uzabikora. Umubyeyi wacu yari intwari, kandi ndizera ko ijuru ryamwakiriye, kuko ijuru ni iry'intwari. Mu ijuru nta bigwari bizajayo. Nimba uri ikigwari uri hano, tuzoja mu ijuru. Intwari ni iz'ijuru, ijuru ni iry'intwari. Mureke dukore imirimo y'ubutwari kugira ngo tuzaje mu ijuru. Iryo naryo rivuyeho ko ndagira ngo nihute kubera umwanya kugira ngo tujye guhereza n'abandi. Urumva rushe mwicare nta kibazo ndacyavuga. Kubijanye n'ubukirisitu, yari umukirisitu. Kimushiga yabatirijwe. Aje no kurangiza yakaza ahura no mubo bahuye wese akamubwira ngo namubabarire. Ubwo bahuye wese akababwira ngo namubabarire. Ndarango byinshi mwarabyumvishe mu byatambutse uburyo bagutangaga ubuhamya. Yarinze yageza ku munsi wa nyuma hayitunganya. Hari witunganya akaje kwitunganya ku bapasiteri, ariko we ntiyatoraga pasiteri, oya. Buri muntu yari pasiteri kuri we. Yarangije nk'umukirisitu, kandi nta gushidikanya ari mu ijuru. Nimba ijuru rihaba, nimba rihaba, ari rimwe. Hari ibyo dushaka kubasaba nk'umuryango wasize, ni umushe mwatangiye no kubikomozaho. Turabasaba kutuba bugufi, turi mu bihe bigoye. Mutube hafi cyane nk'abana bwite yasize. Njewe kubatanze ndi umwana w'ubutoto, nije imfura yabo. Nababaye yuko yagiye atabonye abuzukuru, twari dutangiye kubyara tubita amazina ya base kugira ngo turebe ko twabagarura.
nje umwana wanje w'imfura naramujaye mu izina rya sekuruza ariyo rya sogokuru ariyo rya gategeko ubu yarasigaye ampamagara akambaza ngo se papa wanje yazutse ate papa wanje yazutse rero impamvu narayikoze niyo kugira ngo kwihebura birangire bamenye ko ise ari hari ikibuko ariko ijambo ry'uko yagiye atababona ariko ijuru ryari tuzagusanga azabona ubudatandukanye rero icyo nari basabye ni ukubaba bagufi abo bana mukabagira inama izo mubyeyi bababwiraga mukabarinda icyababaza kuko nawe atifujije icyababaza mwebwe ndavuga umunyamurenge wese ahari wari uzi akamaro ka bukuru bitangaje ko hari abahari batari babizi batari bazi akamaro ke barahari ariko abo mbwira n'abari bakazi abana muzabaye bugufi mukagira Imana kandi mutabikora Imana izayibabaza kuko iwe ntacyo izamubaza ku kijyanye n'umunyamurenge yaragikoze kandi uwo yagikoreraga n'uriho none n'uwabayeho n'uzaza abo nibo umuzeyi wacu yakoreraga ikindi turabasaba kuzarwanya ibyo yangaga hari inkuru nyinshi zacicikanye kuri ibi baha bakora ari nabyo ngira ngo nababwire abo baha babikora mukaze mukoresha umwuga cyangwa se impano yabahaye ko bidakwiriye nuko byabaye dusa n'abatakigira amaboko ariko wenda ababikoze twari kuzayibabaza impamvu yabyo umubyeyi wacu akimara kurangiza bazanye inkuru nyinshi z'ibinyoma z'ibitutsi nta muntu wabuze ko nabyise ko byari ibinyoma byari n'ibitutsi ababyemera mukomeze mubyemere okay ntawe mpatira kuzemera no kubihakana ubwo buri muntu afite uko yabyakiriye umubyeyi wacu yarishwe abamwishe nta bandi n'abazi duhanganye nabo ese ntimubaza abazi duhanganye nabo abo nibo bamwishe nta mpamvu yo kubavuga mu mazina nta nabwo yigeze abavuga mu mazina abo yavuze mu mazina ni bakeya ariko duhanganye ni benshi ari nabo babi ubundi ku bantu babanye n'abasoda nibo bazavuga ngo aduyi wa ndani niwe zuba mubi kuruta ujya ugaragara iyo umaze kumenya uzumenyeho murasa ariko utagaragara aragoye ubu niwo mubi rero umusaza yaguye ku rugamba ariko se yaguyeho ariko sekuru yaguyeho ariko natwe twifuza kuzagwaho ndibuka nkiri mutoya amasengesho make nagiraga nasenze Imana ndayisaba ngo mureke mbibabwire nta bico bimaze kubibabwira ariko reka mbibabwire kuko ndabona isa nkaho ari iyo nzira yacu Imana ishimwe gupfa nk'intwari ni byiza muzabiharanira narasenze Imana ndebye mu Mana uzambabarire sinkagwe mu gihugu cy'abashitsi kandi nzi ko bizaba sinzanumva ko nzogwa mu kindi gihugu kitari cyacu nsenga Imana ndayibwira mu Mana sinzishwe n'amaboko y'undi muntu wafate ngo nyicaye bazanda sinzishwe n'isasu
kandi ndizera ko bizaba nzi ko Imana yabufishe kuko mu zona yisabye hari ibimenyetso bimwe maze kubona muri ibyo ngibyo. Icyatumye ndirimba ya ndirimbo n'ujo bundi nasengeye barayiririmba bayiririnze ntekereza ko umubyeyi wacu cyane bituma mvuga ngo uyu munsi nzongera nyiririmbe. Nibwo natekereje agaciro kiwe, nibwo natekereje ku gaciro yahaye ubwoko bw'abanyamurenge. Daniyeli icyatumye atarangiza atabona biriya bijigo by'intare ngo abone ko bimugirira nabi nuko yari azi agaciro k'ububariwe k'ubukristo bwiwe. N'umubyeyi wacu impamvu atarangiza atabonaga biriya byose nk'ibyo bamaze kuvuga hano atatinyaga nuko yari azi icyo yazaharanira. Aratunganya abona kugenda yatunganya cyangwa cyavuga yabwira abantu ntabyo tuvuga byinshi tumwifurije ubukyo bwiza kuko Imana ishimwe. Dushimiye Imana natwe nyine muri kano kanya niyo njyewe mutari mwampema ariko turagabanira umwanya. Dushimiye Imana kuko mpagaze hano ndabashimiye mwebwe mwakoze uno munsi wo kuvuga ngo duterane duheruke umunsi wa kwibuka kwa nyuma kwa Ntwari. Ndashimiye Imana njyewe nabutse muri uyu rugo nyine rw'Abatwari aba bana bose batarabaho kera. Databukwe nawe yari akiri umugabo ukomeye, bukeye baraza icyo cyamwishe munini yamwishe yamwishyuye mu rubanda amaze kujyana inka ziwe yanga kugaruka nawe arapfa. Aho ise wa Ntwari nawe yaguye iriya mu gitondo. N'uyu mugabo uvuze ndabona ko ariko ariho nyine niyo zizobajyana. Shimira Imana simvuga byinshi nanjye uriya mugabo njyewe naturutse nageze mu Rwanda musanga Kimisagara ndamubwira ngo yewe sinahora banerekwa ariko ndamubwira ngo reka ibingibi uzuvuga bizakujyana. Arambwira ngo haba na gato ntiyoreka gasandagaruka ndamubwira mvuye kandi mugatanga nsanze ku Kimisagara arananira. None dore nicyo kimujyanye. None nshimiye Imana kuko natwe duhagaze kuri uno munsi wo kurangiza kwiwe. Ndabashimiye mwese, shimiye mwese mwebwe kubona mwese mwaje kwibuka Ntwari umunsi wa nyuma. Amen. barakoze bamaze gutanga ubuhamya. Reka twakire anditse ko ni famille Ntwari ariko haravuga Leonce na Michel kandi uwo tuvuga izina nuwo ni uvuga niko gahunda iteguye ntabwo ari urimo kuyitegurira hano. Gahunda ni kigemwe kandi mu by'ukuri ndakomeza bisubiremo dukoresha iminota mikeya kandi twirinda n'amarangamutima. Murakoze. Mu izina rya famille Ntwari bukuru avukamo kuri uyu munsi wo gusoza ikiriyo cya Maître Bukuru Ntwari turabashimiye mwese mu izina ry'umuryango. Turabashimiye byimazeyo kandi Imana ibahumugishe ku bwitange bwanyu. Ndashimira cyane komite yateguye kino gikorwa. By'ukuri ndabashimira cyane kuko bateguye neza. Ntabwo nari mpari ariko nashimiye cyane ukuntu igikorwa cyateguwe. Ndashima faze ya mbere y'itorero, shimira Bishop Muhima
wayoboye icyiciro cya mbere cy'ikanisa, nshimira umuvugabutumwa wacu watubwirije neza cyane. Hari akantu yavuze kankoze ku mutima cyane. Yavuze ngo gukenyuka ni ukudakora icyo Imana yagutumye gukora. Ndabyemera cyane kandi ni ukuri, kuko abantu bose niba turi hano ku isi dufite inshingano tugomba gukora. Iyo utazikoze rero uba unyuze inyuma y'umurongo. Turabashimiye rero, ndashimira abaririmbyi badufashe kuririmba hano, ndashimira abantu bose mwicaye hano. Nagize amahirwe mba umunsi mukuru wo gushyingura bukuru, by'ukuri nongeye kugira amahirwe yo gusoza, yo kugera no ku munsi wo gusoza ikiriyo cyiwe. Nageze i Kigali uwo munsi bamushyingura, ngira amahirwe yo kugera mu rugo, ngira amahirwe yo kujya no muri anterema. Nabishimiye Imana cyane, kuko bukuru ni umuntu twaganiriye mu minsi ye ya nyuma aja kwitaba Imana. Urupfu rwa bukuru rwaradutunguye, kandi rwaradutunguye cyane. Akimara kwitaba Imana, turashimira abantu ko badutabaye, baje mu rugo, haba hano Nairobi, haba i Kigali, abantu baradutabaye, kandi twagize ibihe byiza kuri uwo munsi mukuru wa bukuru. Bukuru Ntwari ari mu bantu bakoresheje igihe neza, kandi ku nyungu z'abantu benshi, ku nyungu z'abantu benshi. Ntabwo Bukuru yari umuntu wireba ku giti cye. Hageze n'igihe umudamu we amuregera umuryango, nako nta kantu muri yavuga, amuregera umuryango impamvu adakora, impamvu yarangije ishuri ariko akaba adakora, wakorera umuryango we. Ariko Bukuru ntabwo yabihaye agaciro, yahaye agaciro kominote yacu y'abakongomani b'abanyamurenge. Ibyo bintu abyinjiramo, aja muri za media n'ibindi murabizi. Yabaye umunyamukuru babivuze, kandi ibyo yakoze byose ni ibintu abantu bamwe azi cyane. Bimwe mu biranga intwari ni ukwigoma, murabizi, ni ukwitanga. Ibyo ngibyo kandi biraharanirwa. Bukuru rero ibyo bintu yarabikoze, yarigomwe, yabaye intwari, aritanga. Hari n'igihe abantu bamusabaga bati banza ugende uje gufungura kugira ngo ukomeze ibyo urimo. Ibyo bintu rero Bukuru yarabikoze, kandi ni inshingano yubahirije cyane. Ndabizi neza kugira ngo ugere ku kintu, kugira ngo umuryango ugere ku kintu gikomeye, kugira ngo igihugu kigere ku kintu gikomeye, hajya haba ibitambo. Murabizi, kugira ngo haba umuryango cyangwa se igihugu hagomba kuba ibitambo, ndetse hakaba no kumeneka kw'amaraso. Niyo mpamvu rero kominote yacu Bukuru yavuganiye izakomera, kandi izakomera cyane. Kubera iki? Ifite ibitambo. Mwumvise ejo bundi bariya bamama bagera kuri 7 bitavye Imana hariya muri Kongo. Biriya byose ni muri za nzira Bishop yanabivuze zo kugira ngo abantu bagere ku kintu bifuza, kandi bagere ku nsinzi, kandi iyo nsinzi tuzayigeraho. Rero kominote yacu Bukuru yavuganiye izakomera. Bukuru yari umugabo w'abagabo, ndetse yarageze aho arenga urwego rw'abatwari, yarageze arenga urwego rw'abanyamurenge, yari ku rwego mpuzamahanga. Ibyo ni bitugaragaraza kuko Bukuru
yari umugabo w'abagabo. Nibajije nimugoroba ariko Bukuru wari hehe, ariko nabonye igisubizo vuba cyane. Bukuru ari muri paradiso, ari muri paradiso. Abantu benshi bazagira ngo muri paradiso n'akantu k'agashigo wenda bagenda bashinguramo abantu, ariko paradiso ni ikirere kinini cyangwa cyo wenda mu rundi rurimi bita dimension. Ni dimension nini, n'ahantu hanini hatuwe n'abantu benshi. Bukuru araruhutse, icyo tumusabira n'ubugingo bw'iteka ryose. Mani mumubwire. Akoze umuvandimwe Leonce, ibyo avuze nibyo. Mu by'ukuri ngeshingiye ku mwirondoro w'umuvandimwe n'inyigisho twahawe hano, zose zikubiye mu Bukuru. Bukuru rero abatari bamuzi benshi, abatari bamuzi bamumenye ku nyandiko yandikaga. Yari umwanaliste ukomeye cyane, yari umuntu uzi kwandika akoresheje ukuboko, akaba n'umuntu ufite memoire yo mu rwego rwo hejuru. Bukuru yajyaga yandika amagambo amwe ngewe akabunsaba dictionnaire nkayasoma ngasubiramo kugira ngo nyasobanukirwe. Rero icyo nicyo cyamurangaga. Turashima cyane amateka meza ya Bukuru, kuko afite amateka meza kuri benshi niba atari bose. Rero amagambo mwavuze yose ntitukomeza kuyasubiramo, kuko namwe navuga amateka ya Bukuru meza, navuga ibyo Bukuru yakoraga. Mu by'ukuri ibi bintu ni ibintu bikomeye cyane, bikomereye ku muntu utekereza cyangwa se ku muntu ubirebesha amaso. Rero gutinda reka nshimira abantu mwese nk'umuryango wa Ntwari. Wongere yabivuze hano Leonce, turabashimiye ku bufatanye bwanyu. Ikintu mwakoze ni ikintu gishimishije kandi cyakozwe mu rwego mpuzamahanga. Abashimira abantu mwese aho muri, abari hano n'abari hirya, mwakoze ikintu gishimisha umuryango wacu. Ndabashimiye cyane mu izina rya Ntwari. Hakaba hari ikintu nshaka kongera ku byo bavuze, n'ubutumwa. Abanyamurenge turi benshi, cyane cyane urubyiruko rwacu, urubyiruko rufite ubwenge rurimo kwiga. Nkaba nsaba ngo mukomereze aho Bukuru yarageze. Mu by'ukuri Bukuru ni umurongo w'abana bacu, ni umurongo w'abanyabwenge, ari mu ntwari z'abanyabwenge. Urubyiruko rwacu wirinde ikintu kimwe, wirinde ikintu cyabayobya, ikintu cyabajyana hirya y'umurongo. Birinde ibiyobyabwenge, barebe ejo hazaza habo. Urubyiruko hejuru. Rero mu by'ukuri nkabasoza ngira ngo nsabe ubufatanye nk'uko mwabivuze. Hari umuntu wigeze kunganiriza arambaza ngo ese abanyamurenge murangana gute? Ndamubwira nti umubare ntiturawumenya neza, ariko turi benshi. Arabwira ati muhumure, intego yanyu muzayigeraho kubera ubwinshi bw'abantu bacu. Abanyabwenge uko bangana, nibahuza igitekerezo, umurongo uzakomeza ubumwe, harimo ubufatanye, ubwumvikane no kubahana. Rero nta muntu tudomaho urutoki mu rupfu rwa Bukuru. Igihe cye cyari kigeze cyo gupfa, kandi nk'uko babivuze ngo hajemo ikinyoma. Ese ubundi yari kwiyahura yabuze iki? Yari umwanaliste ndetse no mu rwego rw'abantu bishoboye. Rero bavandimwe, reka nsabe imiryango y'abadatabukwe muzatwegere, muzegera abana, kandi tuzakomeza ubumwe bwacu. Muzatwegere
muzegera imiryango y'abana basigaye mubafashe mubabera ababyeyi. Ndangiza rero abashimira abantu mwese muteraniye hano, Imana ikomeze ibagirire neza, murakoze. barakoze umuryango. Reka twakire baseye ubukwe. Barahita bafite nk'imyanya ibiri, ni nabo ba nyirarume basinzira, wateganijwe kuvuga umwe umwe kuri iyi myanya, ngo ni ukuvuga ngo niba uri buvuge. Famiye nimwe asinzira, turavuga turi babiri, muhaguruka twese kuri kwera ifoto kugira ngo bidufashe kandi tucuruze umwanya. Twabaseye ubukwe, reka tubanze. Mukuru yari umukuru wa mukuru wanjye Safania Rukangira. Ashaka nyine yashimwe, bari bangana, barangije na segonderi rimwe, buke barashakana, baziranye, barabana neza. Ibyo bukuru namumenye muri 1986 kurya babivuze, mbonye ikayi yigiyemo 6 ya psychologie mu Minembwe, bagize bayikoresha nk'urugero. Ndatekereza ko muto naravyibuka, abarimu bakayitwereka ngo dore umuzige kwandika nk'uyu muntu. Tutaramubona, buke ndamubona 97 turamenyana, uje ku giti canje yangira inama aho nakoreraga, aranicaza arambwira ati mwaje mu mujyi, ndore uko bigenda, ndore uko bigenda. Icyo kintu nakimwibukiraho cyane. Bukeye mukuru k'imfura ya mukuru wanje yadufashije kurera abana, harimo abahungu 2 na mukuru wabo hano. Aba bose barezwe na bukuru, ndetse abafasha no kwiga. Aba bose barize, kandi akenshi ntawe ni mugabane yaduhaye ukwiye kwigisha aba bana. Ikindi bukuru mushimiraho, mu maza twakoze nk'izi video cyangwa ubukwe, bukuru yaradushigikiye, yatanze inka, yatanze amafaranga, yatanze inama, yabaye muri komite kimwe n'imfura y'urugo rwa data. Mu by'ukuri icyo ndakimushimira cyane. Ikindi mwibukiraho, wenda bavuze juste bavuze ncamake, bukuru ndibuka ko yagiye Dubai, abantu benshi aho twari muri ville bakaza bamubatse Dubai hameze hati. Bukuru yageragezaga gusa no wihuta mu by'amajambere. Ikindi uvuga mu mibanire yacu nawe, mu by'ukuri bukuru yareka yageza avuga ngo wonkere, bamwe bakambwira ati se Michel arabizi. Mu by'ukuri ni kenshi dusanganaga na bukuru twicaye tuganira iz'urugo rwacu. Ikindi kubijanye na communauté, ndibuka munezero wenda yabisize, bukuru yarwanyaga ijambo ryitwa Republika Iharanira Demokarasi. Yaravuze ngo demokarasi twarayibonye, ntabwo ari igihugu citwa Iharanira Demokarasi. Ikindi bukuru yakoraga, abanyabugogo muravyibuka ko ikibazo c'abari abana yarari muri processus yo kuva ngo bari abana baje mu minyago, bazagaruka cyangwa tuzamenye amaherezo yabo. Ikindi ndangiza, bukuru yari kwategura archive y'abanyamurenge, byari bitegura hari Bukavu kugira ngo abanyamurenge uzazuza ari umushitsi bamutware bazi kumwereka ati ndore niba ushaka abanyamurenge ndora amafoto. Yari kwakurikirana amafoto abayabonye, bari abamushishi, bari abantu bose bakera, ni bukuru wakuyasaba kugira ngo bazashire mu nzu uzazugeramo. Ni byinshi bukuru batwigishe byinshi, turakwibuka, nibuka kuganira kwawe. Kimwe gusa sinzi ko tuziga kubaho tutari kumwe nawe, tukaba tuzahora tukwibuka. Imana imumugisha. Akoze Okay, icyo nari nabuze mu mperaho tugeze, abacu bari hari hakurya barahageze, ntabwo bose mwarabonanye, baratabaye ku munsi wa mbere.
n'umuhango wa kinyamurenge twarawukoze wo gushumusha n'ibindi bikorwa byose. Imana ibamugisha. Murakoze. Twese no gushima Imana kuko duhagaze kuri uyu munsi twibuka Bukuru Ntwari, uyu n'umwana wacu. Bukuru yakuriye iwacu, niho yarerewe, kandi yaradukundaga cyane cyane, natwe tukamukunda. Bukuru yakundaga sekuru cyane. Yahoraga ava hari iwabo mu Gatanga akagenda agasanga sekuru harya ku Muramvya, akamubaza ibintu byinshi. Yari umuntu w'umusaza, akamubaza amakuru menshi cyane, nawe akamubwira, kandi nawe yaramukundaga cyane. Sekuru yari yaramuhaye inka 4. Ndakeka kuko nubwo atari yarabyaye abana benshi b'abahungu, ariko ndakeka kuko nta mwana we w'umuhungu yahaye inka 4, ariko yazihaye Bukuru kubera kuko yari umwana yakundaga, nawe akamukunda. Bukuru nukuri icyerekana kuko yadukundaga nuko yajaga aba mu bikorwa byose duhaye dukora. Mu manza zose twagiraga, Bukuru yazaga reka kuzibamo kandi akabidufashamo cyane. Ndibuka mu bantu babaye hariya i Kigali, hariho urusengero basengera mwo famille yacu hariya ku Gikondo, Igikondo, muri Rwanje. Ibikorwa byose byazaga bikorerwa haki, ntiyazaga reka kubibamo. Ibyo kuri yazaga bibamo kintu kuko mwabyumvise, kuko Bukuru yari umushakashatsi, yari umwanditsi. Hariho ibintu yari ko akora ubu ngubu, yari ko yandika igitabo cya sekuruza Budurege, ise wa Rugondera. Yari ko yandika icyo gitabo, yagize ubushakashatsi, yari ko yandika icyo gitabo, yari amaze kucyandika. Kandi icyo twizera ni ukuri tuzi kuko tuzakibona, kandi hari icyo kizadufasha. Kuri ubwo Bukuru yari umwana mwiza, yari inshuti yacu, yari umuntu twakundaga bihebuje. Mu kurangiza duhaye pole umuryango w'abatwari, muhumure kandi mukomere, kandi n'abanyamurenge bose rusange, kuko mwabyumvise kuko Bukuru atari umuntu w'ubwoko bwe gusa, yari umuntu ureba communauté yacu y'abanyamurenge. Kubw'iyo mpamvu nicyo gituma abantu benshi bateranye hano kugira ngo dushobore kumwibuka bwa nyuma. Bukuru nukuri ntituzamwibagirwa kubera ibikorwa yari ko akora, kandi ibyo yakoze ni byinshi, bimwe turabizi, ibyo yavuze ni byinshi, amakuru twazaga tuyumva. Kubera iyo mpamvu turabashimiye cyane mwebwe mwese abateranye kuri uno munsi. Icyo twoshobora kubabwira, mu babaye hariya nyine ku kiriyo ciwe hariya mu Rwanda, nukuri hari ibyo famille yakoze ku muryango wasizwe na Bukuru. Bashoboye gutanga inka 2 zo gufasha ziriya mfubyi yasize. Kubera ibyo
natwe tumwifurije iruhuko ridashira, Imana imufashe. barakoze mwicare. Kubasebukwe barakoze, ari nabo ba nyirarume. Reka twakire muri babyara be harimo Revera Esiro na Pastor Nkunda batambuke. Ubwo iminota 2 rwose, nyamuneka dusigaranye iminota 20 hano kugira ngo tube dushoje, kandi haracyari abandi bantu bagera nko muri 4 bari buvuge. Arakoze cyane muhesha w'amagambo. Turagana natwe tugira icyo tuvuga kuko uyu munsi wa Ntwari. Jambo rya mbere ndabaza mpeze umuryango baba muyomba mwese pore, babwira ngo mukomere kandi mwihangane kubura umuntu ukomeye nk'uriya, ariko kandi uko Imana yabanaga namwe muri kumwe nawe niko izakomeza kubana namwe nubwo yadusize. Wihangane rero, ndetse na community yacu yose mwese bateraniye hano turavuze ngo mwihangane kandi mukomere. Narifite byinshi zo kumuvugaho, ariko ndahina cyane kugira ngo nkoreshe iyo minota bambaye neza. Bukuru ndamuvugaho ibintu 3 gusa, hanyuma nze gutanga recommandation ntoya. Jewe twari duturanye, twebwe turi batoya, arangana n'imfura ya data niwe bangana, twebwe twari batoya, ariko nazaje kuri Mbundamu kwa kaka nsanga nabo ni mwo baba. Ntabwo nigeze mfata Bukuru nka mubyara wanje, aho twabonye ni Bukuru na Butoto, n'ubu jewe nabafataga kuko nabo ari barumuna baba Muyomba. Ikintu cya mbere Bukuru yakundaga kuruta ibindi bintu byose, yakundaga abantu, kandi apana gukunda abantu ngo banyamurenge. Ejo bundi murabyibuka ababa kuri Bore Murenge na archive ya umunsi umugabo Muhirwa apfusha se, yahise yandika ashira ku mbuga aravuga ngo abantu bose bagerageze batanga indoro baje gusura umugabo w'umupfurero muri Muhirwa. Ava i Kigali aragenda aja i Bukavu aja gusura Muhirwa. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza kuko yakundaga abantu bose, atarobanuye ku butoni, yakundaga abakongomani muri buri musange. Ndamushimira cyane kuko nizo ndangagaciro Bukuru yagaragaje. Ikindi kintu, Bukuru yari umunyabwenge, yarandeze kujya kwa mudasobwa. Ibintu byose byiwe yakoraga ikintu cyose nk'umuntu w'umuhanga mu buryo bukomeye cyane. Yajyaga yandika, umunsi umwe yigeze kumbaza arambira ngo nimuheze ibintu bijyanye n'ubuhanuzi. Ati ndabizi kuko ufite amakayi menshi y'ibitabo by'ubuhanuzi, umpeze byibura abahanuzi nk'abangahe ibyuzi, kuko nabyo nzozandikaho. Ndamushimira kuko yari umugabo w'umunyabwenge. Ikindi kintu Bukuru yagiraga, yari umugabo wagiraga iyerekwa, kandi iyerekwa ibyo yeretswe byose bukaca mu gitondo byose yabishize ku mugaragaro. Yageza yerekwa, yageza atekereza akerekwa, yamara kwerekwa ibyo yeretswe byose mu gitondo cya kare mukabisanga kuri media. Reka mvuge bwa nyuma aza gusoza agiye kugera ku gihe cyo guhamagarwa. Ntabwo umuntu azamenya igare rye, tuzumenya no munsi, tuzumenya n'isiki zakujyana, ariko igihe yari yaracibwiye. Umunsi muravyibuka article yaherutse kwandika, yandika ibijyanye na Red Tabara nari y'amoko yose y'iwacu, iya mitwe yose ihaye twica. Yaranditse ngo amara kwandika, abandi bantu babagizi ba nabi baragenda baza guhindura titre y'icyo yari yanditse. Ngo amare kuyihindura, niwo munsi twavuganye. Turavugana arambwira ngo ndabona ibintu bisa nkaho bihindutse. None rero mukomeze mudusabire Imana. Twakwiye tuvugana ntawe uzuvugira ibintu byose hano hantu kubera nyine itangazamakuru naryo ryabaye ukundi, ariko yari yaramenye neza iby'urugendo rwiwe, arabimenya, agenda avuga ibintu bimwe n'ibindi. Nigeze kumubwira namubwira ati genda uvaho ugende uje gukorera ahandi, ariko aravuga ngo
ntabwo ibyo twaraharaniye twobiceceka ngo ntiyoreka. Ikintu cyantangaje yaravuze ngo ibi bintu ngo ntiyobireka ntiyobivamo. Ndamushimira ko yageze ku munota wa nyuma akirwanirira umunyamurenge, akirwanirira kurwanya akarengane no kwanga agasuzuguro. Bukuru Ntwari yari intwari koko mu by'ukuri. Abantu bose famille restaurant nyine ibintu bimaze gukomera cyane hariya bagiye bamubwira ibintu byo kumubwira ngo gabanya birya Charles yavuze kugendera ku magi genda gahoro ariko aravuga ngo kuko umuntu n'impamagazi ni musukumo yumva ko impamagazi ikomeye yatumaga agomba kwandika ibyo yagombaga kwandika. Ndamushimira rero, ndamushimira kuko yakoze neza mu gihe cye no mu mwanya we, kandi buriya ni ku ijambo ry'Imana ritubwira hariya mu gice cya 13 cy'igitabo cyakozwe no mu murongo wa 36 biravuga ngo Dawudi amaze gukora ibyo Imana yashatse byose araruhuka arabora ashobora guhita kuzasekuza ibyo yagombaga gukora yarabikoze. Ndagira ngo nsabe umuryango wa Bamuyomba, buriya inzu igizwe n'ibice bitatu, hari igice cy'umusingi, hari igice cy'imiganda cyangwa se ibibambazi, hakaba n'igice cy'igisenge. Metre Bukuru yari yarashizeho umusingi, mbasabe muzamure imiganda mwongere muzasakare. Ndasaba Twayingabo uri hano, ni wewe Muyomba uri hano, ndasaba Metre Bisengo uzosaba ubushobozi bwose, musabe inkunga hirya no hino, muzandike ibitabo zose yasize muri mashini zose muzabisohore kugira ngo ubuzima bwa Metre Bukuru butazibagirana mu bwoko. Ndabizi kuko ari ingingi ikomeye, ndabizi ko ari yashinje ikomeye, yari yarakoze ibintu bikomeye mu muryango, tuzahora tumwibuka, kandi yakoze nk'abagabo, apfa nk'abagabo, adahindukiye, apfa atumbiriye umwanzi. Imana imuheze urugo rudashira. Nakoze cyane kuko yapfuye nk'umugabo, kandi mu byo komandasha atanze ndatekereza ko yabaye y'umunyamurenge wese. Ndagana ko bimeze ntiyabimo Ntwari gusa, kuko ibyo Metre Bukuru Ntwari Vedaste ni bwari zina ry'ubatizo. Je sinababwira ngo twamenyanye igihe kuko twamenyanye kera cyane, ariko mu Rwanda tuza kubana inzu n'indi, ababaye kimisagara barabizi. Twaragendanye, twarasangiye, twaraganiriye byinshi, ariko reka mvuga amagambo wenda agera kurane naje namubonyeho, kuko yari umuntu udasanzwe mu by'ukuri. Icyambere yagiraga ishaka ry'ubwoko, ari nabyo azize. Mu by'ukuri yaranditse, yaratatse, yaratabaje, yandikiye amahanga. Mugize wenda bazakurikira kuri YouTube, yandikiye abaperezida b'ibihugu, yandikira abaperezida b'uturere, yandikira umukuru wa ONU uri Antonio Guterres, arataka abwira akarengane k'abanyamurenge, ariko ntawamutabaye. Ariko Imana irahari, Yesu ashimwe, niyo ikwiye gutabara abanyamurenge, ariko Bukuru ntacyo atakoze. Ikindi Bukuru yagiraga kirengeje kwishaka, yagiraga urukundo rwinshi. Nje nabwiye ko twasangiye byinshi twaragendanye. Tukigera muri kiriya gihugu yabaye umucuruzi, ari mu bantu ba mbere bagiye i Dubai. Kubera urukundo n'impuhwe yagiraga, yakundaga abantu bose nk'uko bamaze kubivuga sindisubiramo. Ariko mu by'ukuri ngiye kubona anzanira costume nk'iyi, yari nasagurika, arayizana ngo shike ayikuye muri Dubai arayimpereza. Ndetse bini biki, kandi nari mfite akazi narakoraga. Atoya kubera urukundo rwanje nawe ndumva wakwambara uyu mwenda. Mu by'ukuri ibyo ni byanje yankoreye, ariko nzi ko n'abandi benshi botanga témoignage ibyo yakoreye. Yagiraga urukundo n'imbabazi, biriya bavuze by'abana je twarabanye rwose nabihamya. Ikindi yagiraga umutima cyangwa se kurinda, ntiyatinyaga. Tugera muri kiriya gihugu, kuko yari umucuruzi, yigeze kugura ikibanza, ni nacyo asigiye umuryango. Abantu babaye hari hantu kera murabyibuka. Amaze kukigura haza umuntu w'umugenerali, aravuga ngo iki kibanza ngo nicanje, none ngomba kucambura. Hari igihe yazanaga amayisikoti cyangwa se abasirikare bakakiraramo. None nk'inshuti za Bukuru turamubwira tuti yewe ibintu byakomeye, aho kugira ngo urwanire ikibanza n'uyu muntu
uri mu rwego rukomeye gutya yari umusirikare mukuru murabyumva tuti gihebe mu by'ukuri mukuru ntiyabyemeye ahubwo yaharaniye ukuri baraburana bagera mu rukiko bukura aramutsinda n'ubundi icasizemo umuryango wiwe ababizi barabizi ndagira ngo siko bimeze ntiyatinyaga biriya bintu Reverend amaze kuvuga hano k'inshuti ziwe twese twagiraga impungenge twabonaga yandika inyandiko kaziriye ariko tukamugira inama ariko mu by'ukuri kuko hari umuhamagaro yarawukomeje ikindi bavuze yagiraga precision cyangwa se yagira ngo umuntu ikintu cyose yandikagaho yagihagararagaho habe n'umuntu yewe habe n'abari yabanzi bahe batumara iyo washaka kumenya umuntu uwo ari we yarakubwira ngo uriya nubwo haya twica kuri yatwica abanyamahanga ariko no murundi ni mwene naka akomoka hana mu by'ukuri abantu bazaga basobanura murabizi ibyo gukuru rwose yarabizi kandi yari bikurikiranaga niyo precision twavuze agakurikirana ikintu cyose akacitsa izina ryacu ariko no munsi tukimufite ariko dufite Imana mukomere banyamurenge nanje mfatikanije namwe mwese n'umuryango wose gutanga mpore mukomere cyane Imana yacu irahari kandi amaraso ya bukuru nazira karengane zose zamubanjirije n'izigiye inyuma yiwe ari amaraso yabo azavamo umuhimbo ufatika Imana iri kumwe natwe tizaduhema murakoze cyane Imana ibakomeze barakoze abahagaze umwanya w'ababyara be tugana ku musozo reka twakire Gender ngo turasaba Pastor Kamikazi na nyiramasomo atambuke barafata iminota ibiri nibarangiza tuzaba tugiye kwakira umukuru w'umuryango atwakirira umuyobozi wa community yacu nawe hanyuma umukuru w'umuryango ari byo twavuganye araza kumenya ibindi aza gukora muri uwo mwanya we. Murakoze cyane tubanje gushimira abantu bose batanze igitekerezo cyiza cyo kuza kwibuka intwari yacu kuri uyu munsi haba umuryango haba n'ababakoranye Imana ibaha umugisha. Ndavuga bukuru uriya minota baduhaye turayikoresha neza turabyizeye nk'inshuti yanjye mbere nyuma ndamushimira kuko ntitwavuga ibintu hafi ya byose babivuze. Bukuru twamenyanye muri 1996 tumugejejweho na musaza wacu wari inshuti ye kuva 1996 duhinduka abashiki be kuko muri famiye nyine yaraje turamukunda aradukunda adusaba ko tuba bashiki be. Cyane cyane yavugaga ko agira mushiki we umwe kandi akeneye abandi benshi. Turamukunda tubana nawe kugeza mu 2016. Ukuvuga ngo ubushuti twari dufitanye nari nka mushiki we. Bigeze mu 2018 umunsi umwe atangasije ku rubuga abantu bakomeza kuganiraho. Noneho nanjye nkomeza kuganira nyine kimwe n'abandi. Bwije nimugoroba nijoro turaryama dufunze ama connection. Mu gitondo mbyutse nsanga yanyandikiye ngo uraho uziya mwiza. Noneho ndamwandikira ndamuga nti wibeshe ntabwo ndi uziya. Ese noneho wabaye gute byakugendeye gute? Arambwira ngo ntabwo nibeshe ngo nimbona umwanya ndagusobanurira impamvu y'iryo zina. Hamaze kuba kumanywa afata umwanya arambwira ati mama wanje yitwaga Uziya. None nabonye isano yotuma noneho urushaho kumva ko ngukunda cyangwa se nguhaye agaciro numva iryo zina waryemera ukitwa Uziya. Ikintu mvuga kimwe kandi batavuze mushimira nuko yarwanyaga akarengane cyangwa se ubusumbane bw'abana.
ndanashimira abantu bakoze umwirondoro we. Muzi ko abantu bamenyereye kuvuga ngo umuntu yasize abana 8, abakobwa banaka n'abahungu bangana gutya. Icyo kintu yari yaracyanze aranakigwanya, akavuga ati nta mwana bagomba kujya basumbanya n'undi. Ngira ngo nicyo cyatumye abakoze umwirondoro we batigeze baja muri detaye bavuga abana biwe bose umubumbe ko ari abantu 8. Ndamushimira ko icyo kintu yakigwanyaga cyane, akavuga ati nta busumbane bugomba kubaho hagati y'abana. Nimba barabyaye abakobwa ntibagomba kuvuga ngo wasize ubusa kuko wabyaye abana. Turamushimira kuri icyo kintu kuko birasa naho ari na recommandation ndi butange kandi narangije. Bene wacu banyamurengekazi, birababaje umuntu gusiga abana benshi yabyaye amaraso ye ADN ye 100%, ariko baza kuvuga ko abantu asize bakasa nkaho asize ubusa, bakavuga ngo ntiyabyaye, ngo yaracitse, ngo nta bana asize. Icyo kintu muzagikosore kuko intwari yacu yarabishakaga, yarabigwaniraga, yabitanzeho n'ibiganiro n'amasije, abo tubana ku mbuga barabizi. Reka mbasabe ko tuzakomeza kumwubaha tukagwanya icyo kintu. Ndashimira Imana ko hari ijambo ryavuzwe hano ku kiriyo cya mama Apotre rivuga ngo bapfuye baza batwumva. Sinari mbizi umuntu yavuga amagambo ng'uyu munsi nkumva n'ibintu ariko aterera gusa uwapfuye ntacyo abyumva, ariko Apotre n'undi mudokiteri w'umubishop w'umunyagihugu bavuze ko bapfuye baza batwumva. Imana ishimwe ko bukuru aturuzi kandi atwumva, urukundo twamukundaga rutarangiranye nuko avuye muri ubu buzima. Reka mbwire bukuru ko tuzaguma kumukunda, tuzagerageza gukora ibyo yakoraga n'ibyo yasabaga. Abakuru bize teoloji bakagera kure ba Dr. Gitwaza nibo bavuze ko baza batwumva. Ubwo baza batwumva rero tumusezeranije ko natwe tutazahemukira ubwoko. Mugira amahoro. Babyeyi bari hano, bashumba bacu, bayobozi ba mitiwalite, abacamani bari hano, namwe miryango mwese mwateraniye hano, ndetse n'umuryango wacu mugari wa Kinyamurenge, dutanze mpore kubwo kubura intwari yacu Maître. Je simvuga umwanya muremure, ndavuga amagambo 2 gusa. Mbanje kwisegura kuri bagenzi banje dukorana, kuba twahawe ijambo nuko hari umuryango w'ijwi ry'umugore w'umunyamurenge. Mama Pasteur yaramaze kuvuga ko mu muco wacu umwana w'umukobwa adakunda guhabwa agaciro, ariko kubera impamvu nyinshi z'ibibazo tumazemo igihe natwe twagerageza guhaguruka tukagiha, n'ababyeyi bacu n'abasaza bacu bakumva ko bikwiriye. Rero abo dukorana kubera iminota mike simbahagurukije, ariko mu izina ryanyu mwese ndavuga amagambo 2 gusa. Iryo jwi ry'umugore w'umunyamurenge nta yindi ntego yaryo, n'ijwi ritaka, n'ijwi rirangurura ku bwa biriya bibazo n'akarengane ubwoko bwacu buri kunyuramo. Rero nawe nibikunezeza wababa hafi ukabagira inama uzaba ukoze. Ndavuga Maître amagambo 2 mu bice 2, ariko ndongera mvuge irindi jambo rimwe ku mubyeyi, kuko yari umubyeyi wacu, yari manyana ya data. Nayo magambo 2 mvuga kandi sindenzi iyo minota. Ijambo rya mbere, birashoboka ko tutashobora gukora nk'ibyo bukuru yakoraga. Murambabarira, ndamwubaha cyane nk'umubyeyi, gukoresha izina suku mwubahuka. Nubwo tutashobora gukora nk'ibyo yakora, ariko buri muntu icyo ashoboye akagerageza kwitanga, agatanga n'amaronko ye mu bushobozi bwe uko bungana. Hari umupapa wavuze umwirondoro, yavuze ijambo numva rikomeye cyane twagashigikiye. Umuntu wese ubabajwe n'akarengane turimo tiyananirwa gutanga amashiringi 500. Imana ibaha umugisha
kuko tuzitanga twese tugahuza imbaraga kugira ngo turwanye ako karengane. Murakoze. Ijambo rya kabiri ndavuga metre nk'umubyeyi, ndashima muri iryo jambo. Metre yari manyana wa data, mukobwa we w'imfura Mutezinka n'umukazana wa papa, aho umubyeyi yari wasigaye, umuryango warahabaye, aho abana bari hariya muri Amerika. Ndashimira umuryango wacu wa Mugunga ko babaye hafi y'abana, turabashimiye, Imana ibahe umugisha. Ndashimira papa Benjamin Munanira na Bizimana, bateze indege bava kure mu yandi masiteti baza kubana n'abana, Imana ibahe umugisha. Rero bwoko bwacu mukomere, tiduheranywe n'ishavu, turusheho kwishakamo igisubizo cyo kurwanya aka karengane. Imana ibahe umugisha. Umubyeyi wacu tumwifurije umuzuko w'abera. Barakoze abahagarariye agenda. Ibyo yaravuze ko tutabakonsidera, ngira ngo icyo twarakirenze, niyo mpamvu babahaye n'uyu mwanya, nuko tubaha agaciro kandi turabazirikana. Rero reka twakire uhagarariye umuryango, hanyuma hari undi muntu wasigaye w'umuvandimwe uri buze guha mu minota 2. Reka twakire famiye Bisengo, hanyuma umukuru w'umuryango arahita akomerezaho yakira umuyobozi wa Siberika. Urakoze cyane. Ntabwo ari twebwe twakabaye tunegosiye ngo tuvuge, siko bimeze. Kubw'iyo mpamvu rero reka nsabe murumuna wiwe uri hano, onkle, aze agire icyo avuga, kuko mu baguze bose ntabwo ari twe twakabaye tunegosiye. Murakoze cyane. Ndashima ku ijambo ry'Imana twumvishe, mwaryumvise kandi ryambaye ihishurirwa rikomeye cyane. Imana iha umugisha umukozi wayo. Hanyuma umubyeyi wacu ndamuvuga mu bice bitatu. Ndamuvuga nk'umubyeyi, hanyuma muvuge nk'umukristo, Hasaderi. K'umubyeyi yagiraga imbabazi. Ndibuka turyamye n'umuhungu wiwe w'imfura son excellence, yarazaga niba ari saa sita z'ijoro, mbere yuko agera mu cyumba cye akaza akadukangura. Niyo yaza saa 8 akaza akadukangura, akumva ko mwitaba. Yakundaga kunyita Sengula, ubundi izina ryanje ni Bisengo. Ari mu bantu bagize uruhare runini mu kwiga kwanje, nafatiye diplome mu wiwe. Imana imuha umugisha. Hanyuma ikijanye n'ubukristo, ntabwo mu buzima bwose nabanye nawe, ntabwo yabayeho adafite igitabo cyo gushimisha na Bibiliya. Agakunda kuririmba indirimbo ivuga ngo nubwo utabasha kuja kure ngo ube nka Paul, akavuga ngo nino hari abapagani. Iyo ndirimbo yakundaga kuyitaramiraho cyane. Imana ikumukomeze. Yakundaga gusenga kandi agasenga mu Gifaransa. Ikindi, yizeraga ijuru, bigaragaza yuko yari umukristo
ushobora kurwanira icyo yizera. Yagiraga imbuto yo guca bugufi. Kijanye n'ubukristo kirangirije. Hanyuma ku musozi w'ubuambasaderi, jewe nagiriwe amahirwe n'umuvyeyi wanje, ariko kandi twariganye nawe muri university. Turakorana nawe umwaka umwe mu rugaga rw'abavoka. Kuri uyu musozi yarariho niwe yariko akoreraho ubu nyine. Yangaga akarengane kandi akakarwanya. Mu mahame ye ntabwo yemeraga ko hari impamvu iyo ari yo yose ishobora gutuma ikiremwa muntu cambuka ubuzima. Mu mahame yiwe uko niko yemeraga. Yaranzwe no kwitanga atitaye ku mpamvu iyo ari yo yose ishobora kumuca intege. Ikindi yari umuyoboro kuri uyu musozi w'ubuambasaderi. Yari umuyoboro, yari indicateur ugerageza kwerekana, ashaka kwerekana, gukura igihu ku bantu, yerekana ikibazo c'ubwoko by'umwihariko, ariko kandi n'abandi bose barengana. Yari umunationaliste, yakundaga igihugu, yakundaga ubwoko, yakundaga umuco. Birantangaza cyane kubona hano, iyo twaganiraga yarambiraga ngo umugabo sapfunwa, naje kubitahura nyuma, ariko hano birantangaza kubona umugabo sapfunwa kuko yabivugaga asa n'uwibagiwe ururimi rwe, kandi mu by'ukuri atararwibagiwe. Mu mvugo ze mwigezemo ninde wize kumurusha, ninde uzi indimi kumurusha? Mwigeze mwumva ashaka kwigana indimi z'amahanga ari? N'imyandikire ye bigaragaza urukundo yakundaga ubwoko. Ndangiza rero, reka mbwire abanyamurenge bose bari hano n'abandi bari ku isi, mu ishuri iyo ikizamini kije, iyo mwarimu atanze ikibazo kiza ari ikibazo kimwe, ariko kigahabwa abanyeshuri benshi. Abo banyeshuri bose mu gusubiza cya kibazo ntabwo bagisubiza cyo kimwe, ariko bose baba baganisha gusubiza cya kibazo cyabajijwe. Bishaka kuvuga iki? Abanyamurenge dufite ikibazo kimwe, aho turi twese uko tugomba gusubiza icyo kibazo, umuntu ku musozi we agerageza uburyo akora kugira ngo dukemure cya kibazo. Murakoze. Bwana sifiwe. Noneho njewe ko ndabona ngukunda navuga n'ukuri. Bukuru yari inshuti yanje pe. Bukuru yari inshuti yanje sinababwira. Jewe ndi twabanye igihe kirekire na Bukuru, ariko mu minsi mikeya twabanye sinababwira, kandi ndababaye mu abantu. Rero ndabashimiye mu abanyamurenge mwese muri hano. Ndashimira buri wese waje kudufata mu mugongo uyu munsi wa none. Ndashimira mituwarite y'abanyamurenge yateguje kino gikorwa kugira ngo bigere uyu munsi wa none. Ndabashimiye cyane. Ubwacu ndacu twari gushobora, ariko kubera mwebwe abantu mwitanze mudukorera kino kintu, ico kintu ndakibashimiraho cyane. Rero Bukuru sinomuvuga ngo murangize, Bukuru sinomuvuga ngo murangize n'ukuri.
bukuru murakoze. Biragoye ariko birakwiye ko twakagombye kugira icyo tuvuga kuri uyu munsi. Nari kuba nisize ivu mu maso, nkambara umwenda usa nabi, nkagaragara nabi imbere y'abantu kuri uyu munsi wa Bukuru Ntwari, iyo aza gupfa atihanye. Ariko impamvu mpagaze numva nkomeye kandi nagaje kino gihe numva umunsi nkabona burakeye ubundi ukabona uraje, mvamwe nk'imbaraga nuko Bukuru yihanye. Ndashimira Imana yabikoze, imirimo myiza y'umuntu izimukurikirana. Bukuru yari inshuti magara yanjye, yanyitaga Sheri, ndi umukobwa w'imyaka 30, ndi umudamu. Ariko kuva namenya kwitaba telefone, nitabaga telefone ndi kuririmbirwa. Ntabwo mbeshe, kuva umunsi nitabye telefone kugeza ubu ngubu, umuntu wese bagundi iruhande yagiraga amatsiko, ndetse benshi banshamuraga telefone agashaka kureba uwo turi kuvugana. Umugabo wanjye we yahitaga ambwira, atambajije akambwira ngo ni so wanyu mwavuganaga, kuko niwe muntu warimo ibyishimo muri nje. Simwubaha Hussein data, ndamukunda cyane, n'ubu ari kubibona. Yaransezeye umwaka ushize, sinabimenye. Yarampamagaye, nari mu Rwanda, arampamagara duhurira ahantu, arambwira ngo reka nyibutse igihe navukiye, ngo anyibutse amazina yanjye. Yambwiye amazina 3 banyitiye Kinshasa, ambwira ayandi banyise ngo namaze kuvuka bafashe umugambi wo gutaha bajya ruguru, niyo navukiye. Aragenda ngo bageze basanga banyise ayandi mazina, nitwa Melody. Yajyaga kumpamagara akabanza akaririmba, kandi uko ni ukuri mvuze, nta n'umunsi wa rimwe akandirimbira. Ikirenze kuri ibyo yakoze, sinabaye mwa Bukuru njyewe, nabaga kwa sogokuru. Ariko Bukuru yamfashe nk'aho ndi mu nshingano ze, kandi Bukuru ankundisha papa wanjye. Ntabwo twabanaga, akampamagara kuri gihe uko yampamagaraga, yarambwiraga ngo Melody njaje aragukumbuye. Amubaza ngo se mwavuganye, akambwira ngo batekereza kimwe. Uretse gato, akambwira ngo batekereza kimwe, yandirimbira, akambwira ngo iyo ndirimbo ngo niyo papa wanjye ari kundirimbira. Uko bavuganye akampamagara akabimbwira. Ejo bundi igihe yari ari kunsezera, yarambajije ngo se nabasha kwigurira igitenge. Ndamubwira ati yego nakigurira cyiza. Arambaza ngo se namugurira ikoti nawe. Ndamubwira ngo yego namugurira ikoti akambara akaberwa. Musezeranya ko ngiye kurimugurira ryiza. Hanyuma nyuma y'ibyo arambwira ngo ntacyo akibaye. Arambwira ngo yari yarabuze njanje umwe gusa, ngo noneho karabona abanjanja benshi iruhande rw'iwe. Arabona abanjanja benshi iruhande rw'iwe, ngo numva ko nta kintu kibaye. Nuko naramurebaga simenye ko nabivuga. Yatoje abana b'urukundo, yadutoje urukundo mu muryango. Ndashimira Sofia Nyamagawa. Igiti cyiza nicyo cyera imbuto nziza. Ibyo bintu byose Bukuru yabikuye kuri Sofia. Nicaye mu birenge bya Sofia na Bukuru. Ni ukuvuga ngo iwacu hahoraga imbuga y'abashitsi, kubyo ntago twakinguraga salo buri gihe.
habaga hari abantu benshi baje kureba Sofiya kubera amateka Sofiya yavugaga nuko bukuru nawe yabigenzaga. Ndabashimiye, ndabihanganishije abavandimwe banje, abakobwa ukantaganzwa. Ni ukuri twese niho twakaza duhuruhukira, turahabuze. Ndihanganisha impanga ye, ndihanganisha abana be, ndabasezeranya ko tutazatana, urukundo twatojwe tuzarukomeza. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Murakoze. Murakoze. Nta mwanya wari wo kuvuga ku mubyeyi wacu bihagije, umubyeyi wacu utakiriho, ariko twebwe ari mu mitima yacu, ntabwo azigera ava mu mitima yacu. Ikindi Muyomba yadusigiye urukundo. Muyomba nyakwigendera na Muyomba muto na mama nibo bavukana. Mama yabitaga se, Muyomba bukuru na Muyomba butoto. Ndangiza hari umugabo bavuye hano bavuze byinshi bagiye gusubiramo ubu nyine. Hari abavuze uburyo bateganya gufasha abana biwe, igikorwa cyiza n'ibindi benshi bagiye bavuga, n'ibindi byo twumva ku masocial media ko bazakora library Iminembwe bakayandikaho gukunda umwana. Ni byiza cyane, ariko nanjye navuga ngo muri ibyo byose mu bwoko nasaba ko twakongeraho gukomerezaho umubyeyi wacu yari ageze. Ari abavuga bavuga, abazi kwandika bakandika, kuza ikintu cya Muyomba. Kandi cyane ubwoko bwacu mbona akenshi turi mu bantu bagira emoso cyane. Ibintu nk'ibi ngibi usanga abantu benshi barahagurutse bavuga byinshi, ariko nasaba ko nimba wahagurutse nk'umuntu w'umugabo bavuga ko hari ibyo mwateganyije gukora, biba bigomba gukora. Imana izabibafashemo, ibyo muzabikore. N'ibyo bindi nari nsabye ku giti cyanjye tuzafashe gukora ibyo bindi yari arimo gukora. Murakoze. Nsezera umubyeyi wanjye Muyomba, aho uri uvuga ko uri kutwumva, uri kutubona, turagukunda, tuzaguma tugukunde. Watubereye inshuti, watubereye umubyeyi, Imana igomba gukora idashira. Sawa, barakoze. Nubwo badutwaye umwanya ariko nabo byari ngombwa. Yewe sindi butinde, ndavuga amagambo make cyane ajyanye no gushima kuko ibindi babivuze. Mbere ya byose ndabanza kubaha pole mwese, kuko nkuko mwabikurikiye ndetse musanzwe munabizi, bukuru yari yararenze kuba umutwari gusa, ahubwo yari uw'ubwoko bwose. Niyo mpamvu mpumurije mwese no gushima. N'ubundi ndongera mbashimire hamwe mwese, umuryango wa Ntwari n'umuryango w'Abanyamurenge muri rusange. Icyo mbashimira ni uburyo mwatubaye hafi
nubwo twese byaturebaga kubera ko yaserivaga twese. Kuva umunsi yitabye Imana mwatubaye hafi. Hari uburyo twagiraga iyo tubuze umuntu tuja duteguramo ibiriyo kubera wenda ubushobozi buke bwaha, tukiyambaza umuryango wacu wose mugari aho baherereye hose ku isi. Ariko iki kiriyo nicyo kiriyo gikomeye kandi cyaturemerereye, ariko ntitwigeze twiyambaza indi miryango yacu kubera ko twari tuzi ko turi kumwe namwe. Abanyarwanda bajya bavuga n'umugani ngo amaboko aguha uyamenya mu ndamutso, uyamenyera mu ndamutso. Kuva umunsi wa mbere uburyo mwatwakiriye, mwatubaye hafi, byahise bitwereka ko n'iyi minsi yose kugeza dushoje kino kiriyo muzakomeza kutuba hafi. Ubu ngubu turangije kino kiriyo nta deni dufite, kandi byose byavuye mu maboko yanyu mwebwe muri aha. Rero icyo nabasabira nababwira gusa ngo Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Icyo navuga gusa buke kuri bukuru, kino gihugu tubamo, iki gihugu tubamo cya Kenya kigira abo bita ngo ababyeyi cyangwa founding fathers bita batandatu, baza babita ngo ni 6 Kapenguria. Ni ahantu muri West Pokot muri 52 igihe hadutse muvema ya Mau Mau, aho bavugaga ngo abanyaburayi basubire iwabo, abirabura babone ubuhuru. Hari abagabo witwa Bildad Kagia na Kungu Karumba, Jomo Kenyatta se wa perezida uhari none, na Fred Kubai, n'uwitwa Achenge Oneko, n'uwitwa Paul Ngei. Barahagurutse baravuga ngo tugiye kwirukana Abongereza tubone independence. Barabafata babajyana Kapenguria muri Pokot, barafungwa imyaka irenga 7. Ariko amaherezo yabo baza kubona independence kubera kuvuga kwabo. Bari bafite siloga imwe bitwazaga, bakavuga ngo we don't believe in violence, ntabwo dushaka karengane. Ari byo bahagararaho barwanira. Baje kubona ubwigenge. Ubu ngubu Kenya abana babo ba Uhuru Kenyatta nibo barimo babenefitinga ibyo base bakoze. Bukuru rero arapfuye, n'aba batandatu mvuga bikapenguria barapfuye, ariko umurage basize uracyabaho kugeza none. Ibyo Bukuru yaharaniraga ari umunsi ku wundi abwira imiryango mpuzamahanga atiyumve. Arapfuye turamubuze, ariko umurage asize tuzibagirana, kandi abana be bato natwe twese bazaba bagihari. Hari igihe tuzisanga turi mu byo yaduteguriye. Rero nsoza nkaba navuga umuryango wose mugari twihangane, kandi nkaba mbamenyesheje ko dusoje ikiriyo ku mugaragaro. Reka nakire umuyobozi w'abakeyamani Ndabaramiye Mike. Barakoze. Ndahera ijambo ya mugabo yavuze, avuga ko atari bo bari kunegosiya kugira ngo babashe kuvuga. Abateguye gahunda mu rwego rw'abanyamurenge abakira imbabazi, ariko kandi sobanuye gutya. Abateguye gahunda uriya mugabo yari arimo, nubwo twatse imbabazi wenda ku bantu batabyumvise cyangwa se batari bahari. Iyi gahunda yateguwe na komisiyo yabashije kudutegurira kino gikorwa, ariko nawe yari ahari. Si uko birengagije abana ba nyakwigendera gusa, ibyateguwe nawe yari ahari, aba yarabongoreye rwose bakabashyira ku rutonde. Reka ntangire mbanza kwiyegereza abantu nubwo n'abambere babikoze. Ndasaba abayobozi bacu bari hano, abacyayimani bose batambukire hano mpagaze, baze duhagararane. Ndasaba abavisi cyayimani bari hano batambuke. Mbahagurukije
ni iyi. Nakiriye abashumba bose bari aha, Imana ibambere umugisha. Nakiriye former chairman wacu namfasha atubwira hasi Muhoza. Nakira former chairman Gakungu, sinzi ahantu yicaye. Gakungu sinzi ko namubonye, sinzi ko John ari hano. Serugo ntiyabasha kuboneka, murakoze, reka mbasabe mwicarire. Rero kuvuga bukuru, namwe mwese banyamurenge turabakiriye kandi mwakoze kuba mwabashije kuza, tunabaha pole izo nzego zose mbashije kuvuga. Reka nsabe abacyayimani bari hano, iminota baduhaye turayibahiriza. Ibyo nari kuvuga byinshi ndabihagarika, ariko buri mucyayimani aravuga ijambo rimwe nk'uburyo twabikoze kandi murakoze. Metere mukuru ntwari wa Ntaganzwa, abawe tuzahora tukwibuka, Imana iguhurukire budashira. Batiti rero wa Gasarane ntiyabonetse, ariko mbonye bisi asubiye mu byicaro, yari kumuserukira. N'uwa Kitengera ntiyabonetse, reka twumve uwa Kayorene nawe wari ukuriye komisiyo. Metere mukuru ntwari warapfuye, turagushingura, ariko uzakomeza mu mitima yacu. Imana iguhurukire budashira. Sawa, reka mbasabe basubire mu byicaro. Ngira ngo ntibatinze, ariko kandi babikoze neza. Mukuru rero intwari yacu yadukuwemo, ndagira ngo mpere kuri iri jambo: umutekano wanje ni mugenzi wanje, umutekano w'igihugu ni ikindi gihugu. Ariko ibibabaje no ku mutekano wacu twebwe ubwoko bwacu twawuhawe n'abo tuvukana, n'abo dusangiye igihugu, ahubwo nibo bafashe imihoro, bafashe imipanga kugira ngo batumare. Natekereje ku bantu basaba ngo dusenge, dusabe ngo ibyo bukuru intwari yacu yatangizanyije ngo tuzabikore, tuzabikurikize. Ntabwo bukuru yabikoze ari uko twasenze, ntabwo bukuru yabikoze ari uko twabimubwirije, ntabwo bukuru yabikoze ari uko umuryango w'abatwari bahagurutse, ntabwo bukuru ibyo yakoze ari uko abanyamurenge twahagurutse ngo tubimutoze. Kubera yuko yatoranijwe n'Imana, yaremwe n'Imana, ashirwaho, akora biriya, ntabwo bizashirira mu nzira, ntibizashira, bizakomeza. Dusenga tudasenga, ibyo yaharaniye tuzabigeraho. Natekereje iyi mihanda ikurikira. Natekereje Mibunda yose, ntekereza Murambi, ntekereza Bakura, mbabarira wenda amazina sinzi uko nagiye mbikora gutyo. Bakura kwa Kabemba dutuze, ntekereza Lisansi, ntekereza Kwitara, ntekereza Kango, ntekereza Maranda, ntekereza Bijanda, ntekereza Rurambo,